Karibu rero, ntacyo. Aha sinabivuze, wabibonye. Dore ngo iyi ni ya ngegera muri za zindi, ni imwe mu ngegera za zindi wanzaniraga hano. Ntabwo ibyo ngibyo nzabivamo, reka reka, ntabwo byo ngibyo. None se imbwa washakaga muri uru rugo urayibonye? Byihorere, byihorere, nayiboneye. Mama, uzi ko numiwe? None se chéri wanjye uvuye hanze, we mumenyanye he? Uvuye hanze hehe noneho? Yego mana, avuye hanze, yanyemereye n'imodoka. Ahubwo wowe ngwino twicare utubwire ibyo urimo uravuga, ariko njye ndumva ntazi ibyo uvuga. Ariko iyo modoka arimo arakubwira ntiyikoze mu bikenyeri? Yego kumu ye umusaza yemeye, najyaga muzanira abasore akabanga banga mu mayibobo, ariko uyu nguyu bitewe n'abantu. Umva, reba, ariko ukase ubu urabona wakwigerereza nawe, reba. Yesu we, noneho ibi biranangaje noneho. None se uwo mugabo arimo arakubwira ko yavuye hanze muri Amerika, mu Burayi, ariko ubwo ni mu Burayi bw'ahariya hepfo mu matini. Yego, mu matini he kandi akora, aba afite amadolari, akora muri banki. Ahubwo niba uri ari boss wawe, ukaba uje kumwaka ibyo kurya cyangwa uje gufunguza, ngwino wicare ubimubwire, ubundi ugende. Njyewe wowe muzesha uravuga, ahubwo se bya bimoteri byawe se wabigiruye urambonera sha? Ahubwo buraje kukwaka amafaranga, ko se uba iyo yitonda ntiwari bumusanga aho akorera? Si nk'ibyo byose, si byo mba nkibwira iki gikozi rero, ntabwo cyumva. Umva, niko bateye, ni ingegere, uramuzana akaguhinduka ako kanya. Ariko chéri, reka nkwereke, njye kujya ubyemera bitewe n'uburyo abakozi basigaye banzengereza. Chéri, tuzakoresha ibyuma by'abazungu muri Amerika, nabonye hari ibyuma bikora akazi ko mu rugo, aho kujya njye ingegere hano inzengereza, twakoresha abantu bo mu ibikoresho by'abazungu bikajya binadutekera abantu. Ariko nibyo neza, uba bakwiye kuza kukwiruka nk'aho watembereye. Si ibyo byose se njye mba mbabwira? Ariko sha, ukuri wasaze, uraza kunsebereza umukwe mu maso yanjye. Uramuzi se? Ubwo muziranye? Avuye muri Amerika ejo bundi. Wowe wirirwa gutya maringaringa, oya, nunsebereza umukwe. Akasakubiro noneho karwamagana, umuntu atangiye kumbwira ngo ndi umukozi w'ingurube. Umuntu mfite akazi kanjye nikorera, none namutisha imyenda tuvugana ko ari buyizane mu amasaha 2, none atangiye kumbwira ngo njye ni umukozi w'ingurube. Ahubwo se we yabibwiye neza, yabibwiye n'ahantu akora, ko akora mu matini aho ngaho epfiriya mu birombe. Arimo arababeshya ngo ni umukozi wo hanze. Ibyo ngibyo mwabyemeye koko? Ariko wasanga ari byo. Ni agatungo uyu mukobwa wanjye azanye umuntu muzima, wasanga wamuhunguka, wasanga uri umwe mu umeze nka ba bandi. Kandi rakamubwira, ninsanga ari byo, ntabwo uri busohoke neza, ntabwo usohoka muri ino nzu yanjye neza. Urumva twumvikane? Akuse muze, nawe utangiye kwemera iby'ingegera, iki gisambo ruharwa, umucukuzi wanjye w'inuza koko. Akoze koko, ubundi wowe urabona byabaho koko? Reba agasura kukirangirira, reba na chéri wanjye, umbwire ko buri uriya yamutiza imyenda mu ruhe rwe? N'ibyo byose ubiba. Ariko rero wasanga ari byo. Nanjye nk'umusaza uciye akenge, nk'umuntu mukuru ndeba kure, reka uyu muvandimwe adusobanurire, turebe yuko koko byaba ari byo. Nta kibazo, turaza gufata ukuri. Ariko ibi ni ibiki koko? Ibi ntabwo bizashoboka. Umwana arazana umuhungu wa mbere, uwa kabiri ingegera, cyangwa ntabwo bizavamo. None n'uwazanye nari nangiye kwiyumvamo, ageze aho ngaho ahindutse nka ba bandi. Ariko reka nze ndebe ukuri uko ari. Twumvikane muze, njyewe sindi imbwa, ndetse sindi ikirara, nta nubwo ndi umuragizi w'izo ngurube yababwiye. Njyewe rero uyu musore urimo uraza ubabeshya, ubaragira ngo yavuye muri Amerika, ngo afite imyenda yaguze hehe na hehe, njyewe yaje arambwira ati ngo hari umukobwa bakundana uwo kwa minisitiri, ngo none rero ngo nimutize imyenda, none rero ngo mutize imyenda, mutize ndetse n'inkweto byose. Arambwira ngo noneho ari buze kubinzanira mu masaha 2 yonyine. None nategereje, kuko nari namaze kumubwira ko hari ahantu ndi buze kwigira, none yatinze kuza. Ndavuga kuko yari yamaze kuhandangira ngo reka maze kuhareba. Niba murimo muragira ngo rero ndimo ndababeshya, ndaje mbereke n'ibimenyetso noneho kugira ngo mubyemere. Okay, mwana, noneho nk'umuntu mukuru. Ntangiye kukumva, ntangiye kumva inzira uri kubicishamo ko ari iy'ukuri. Ngaho twereke ibyo bimenyetso. Okay, noneho muze reka mbibereke. Singiye telefoni yanjye, hariyo nsanzanga. Iyi ni telefoni yanjye nibura amafaranga yanjye. Reka mbereke ibimenyetso noneho byose bigende neza kugira ngo mubyemere. Okay muze, noneho muze mbereke aya si amafoto y'intuza yanjye y'iyi myenda nyiyambariye. Dore ngaya mafoto, ni muze muyarebe yose. Dore inkweto, dore ngizi, ipantaro dore ngizi, dore rinete ngizi, isaha ngiyi, dore n'igikapu noneho dore ngiki, ninjye wari bifite byose. Noneho ikindi dore n'ingofero arimo arabwira ngo nibye byose, dore ngibi byose ngibi. None se ubwo ngubwo murahera ko kandi nta hantu twige, nimba yavuze ko atanzi, none ubwo ngubwo arakomeza avuga ngo ni ibiki? Urabona byose atari ibyanjye. Kwako papa, ibyo ngibyo ntubitinda, iyi ni ingegera, ubu si imyenda ntabwo isa. Ceceka, njyewe ndakwiyiziye, ntabwo nakemera neza yuko imyenda isa kandi ibimenyetso bihari. Umva ibyo ngibyo ntukubeshya, ibimenyetso se nyine mu iduka ntabwo haba harimo imyenda isa. Niba yaragiye akazana isa n'iya sheri wanjye, uragira ngo bigende bite? Ceceka wandeba, njyewe ndakumenyereye, n'ikindi gihe njyewe ibyo byabayeho kenshi kandi ubizana mu rugo rwanjye. Ni gute wambwira ngo iyi myenda uyiyambaye yahura neza n'iyi myenda iri mu mafoto y'uyu muhungu, kandi uyu nguyu yavuze yuko yayikuye muri Amerika? Umva wikiyunamishwa wirebesha hasi, njye nkeneye umbwire ese koko iyi myenda ni iy'uyu? Yesu we! Yesu we! Imyenda si isa, amafoto muri amafoto abiyerekeje, wenda yafotoye mu nzozi, wamenya usa atari igipfumu. Yagufotoye mu nzozi se gute? Ntabwo byakunda, ahubwo wowe ntabwo ubundi urabona ari we natekereza. Ntangiye kubona ko ingegera, kuko iyo utaba ingegera ntabwo wari bujye kumupira imyenda. Ubu se kuko atari we nikundi, ntakunda ingegera nkawe iringira kujya gutira imyenda, ubundi unkojeje isoni narakwizeye. Ko wa musore, reka manze noneho tunavugane, wenda ibyo myenda tubanze tube tunabiretseho. Urabizi igihe umaze imyaka 2 yose ukora mu kirombe, ndabizi ku munsi si urara utabonye amafaranga ibigeza mu 30,000, ariko yose urayafata ukajyana mu nzoga, ukagenda ukajyana mu bakobwa, mu ndaya yose, wabuze n'amafaranga yo kujya kwigurira imyenda yawe. Uraza kunira, nabyemeye igihe wazaga kunira ndayiguha, kubera ko uri umuvandimwe, mufata nk'umuvandimwe. None rero utanye no kunyihakana koko, n'igihe urimbwa rwose. Umuntu reba igihe cyose wakoreye, umaze imyaka 2 yose ukora mu birombe, amafaranga wakaba warubatse n'itaje, noneho fata ayo mafaranga ukorera ku munsi 30,000 uyakube n'imyaka 2, wumva amafaranga yose ukabaye ufite aka kanya. N'izo modoka urimo urarota, urimo uravuga ubabeshya, wakaba uzifite yaba utarazijyanye mu nzoga, utajyanye mu biyobyabwenge ndetse no mu ndaya. Ariko reba ahantu urara, nepfiriya muri ka karuri kawe handi mu kimoteri uraramo, urara ku bikarito, kandi do ngurumo sinzi nimba uri n'umugabo, nimba uri n'imbwa, nimba uri nanjye simbizi. Ukwiye kwisubiraho. Ahubwo reka nkwereke, mereza n'ibyanjye noneho umereze imyenda yanjye nta kindi. Oha, ukuri kwabonetse kwanagaragaye. Wowe nsanzwe uri umwe muri ba bandi bajyaga baza hano n'ubundi, ntacyahindutse ku mukobwa wanjye, nagatangaye njyewe. Ahubwo tangira ukuremo iby'abandi kuko ntabwo ari ibyawe. Okay, noneho mereza ibyanjye rwose, hera ku ngofero yanjye uyimereza rwose. Ingofero yanjye ninagutije, naguze amafaranga yanjye wayanywereye, wajyanye na rinete zanjye shana, nanjye ibyo ni ibyanjye. Igikapu cyanjye naguze 30,000, ayawe wayajyanye mu ndaya. Mereza ibyanjye sha, mereza rwose, ahubwo namereza byose, ngenda birambiwe kuko nanze ubundi nanjye narabaye ikigo cyose. Kuramo n'umupira sha, kuramo njye rwose, aho nanze kugukoza isoni, niyo pantaro wakabaye yima rwose, njye rwose sohoka ibyo usohoka, ahubwo tugende. Muze ni ukuri ni ukwihangana, mwahuye n'ingegera, ni ukuri mwahuye n'ingegera rije kubarya rwose. Muko ihangane nawe, ni ukuri uzabona undi rwose utarirangegera rwose yarije kubasebya rwose. Kandi ni ukuri ndabashimiye kuko mwaneze amatwi mukumva ibyo nababwiraga rwose, kuko ni ukuri Imana igikomeza ibaha umugisha. Reka nkurikire irangegera rwose, ngende nyiha amasomo ndeba ko izagira. Yewe reka ndanigendeye nyine muri kino ngegera rwose sha rwose. Ako mwana nawe wampemukiye pe. Reba usebereza imbere y'umukunzi naramwiteritiye bimvunnye, none reba unyambitse ubusa buri kwezi. Ariko nawe akandi gatekerezo nanjye guhera uyu munsi bya biraro nacukuraga ngiye kwanga, njye nizigama 30,000 mende, ngende nizigama nanjye nigurira imyenda. Ubutaha ntabwo nzongera gutira. Sibyo nakubwiraga kuva na kera, yaba warabikoze kera ayo mafaranga wakabaye ugwijije amafaranga menshi cyane ku mabanki. None guhera uyu munsi genda nawe wizigamire dutahe vuba.